Muhaye ikaze na none kuri Bansi Drive TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye twageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uwimpuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kuhara natwe n'ukuntu mudushyigikira. Tugiye kurebera hamwe ibintu bine bituma umugabo agukumbura. Bituma umugabo ahora agukumbuye. Bakobwa badamu muhurikira muramenye ntimuzatume abagabo babinuba. Hari ibintu byinshi abakobwa n'abadamu bakunda gukora bituma abagabo babinuba, kandi ukajya kubona ukabona bajimije umugabo w'umumaro w'ingenzi bitewe no kubahagata no kubaheza umwuka no kubaha pressure na stress mu bwonko. Ni ngombwa rero ko muha agaciro ibi bintu. Umugabo iyo wamukunze cyangwa se wamwikizemo, umusore wamukunze wamukizemo, hari ibintu ugomba kwirinda kuko nubikora kenshi uzamubura umureba. Hari abakobwa n'abadamu bajya bambwira stories zabo zo mu rukundo, ukajya kubona ukabona bakundanaga n'umugabo cyangwa umusore runaka arabacitse arigendeye. Biba byatewe n'iki? Uba wamubujije amahwemo. Ni ngombwa rero ko bino bintu ubiha agaciro. Ikintu cya mbere, niba ukunda kumuhamagara buri munsi ukamwandikira ama message ya buri kanya, ntutume ahumeka, fata akaruhuko. Ureke umutegereze aguhamagare ubwe cyangwa kwandikire. Nubihagarika azibaza impamvu y'ikintu kibaye, abasha kubitekerezaho. Muhe umwanya, rekera kumuhamagara no kumwandikira, ahubwe akwibazeho. Uko akwibazaho bituma agukumbura, akifuza yuko muvugana niba mumenyereye kuvugana. Niye yaba ari umuntu urimo kugenda agucika, biramugarura yibaza ikibaye. Kuko akenshi abagabo n'abahigi nago bakunda umugore cyangwa umukobwa ubirukankaho, babasha kuko babazi icyo bashaka mu buzima. Rekeraho rero guhamagara no kumwandikira buri kanya, ahubwo mureke nyine umuhe umwanya, fata break ubundi agukumbure. Kabiri, mu gihe yaguhamagaye tegereza kanya gatoya uburetse kumwitaba, cyangwa niba yakwandikiye uramenye utamera nk'umuntu ukora kuri call center uhita umusubiza akagira ngo rwose uburi kuri telefone buri kanya nta kandi kazi ugira. Ugomba kuba ufite ubuzima runaka ubayeho, agomba kugukumbura. Iyo utamushubije ako kanya bituma ahora afite amatsiko akumbuye yuko uramusubiza nyine. Rindira gatoya noneho uretse kumwitaba, rindira gato uretse kumusubiza message. Niba ufite akazi ko gukora bugakora nyine, ntuwicare kuri telefone utegereje ko aguhamagara cyangwa kwandikira. Oya, ahubwo aho ubiboneye umusubize. Haba hashize iminota 5 cyangwa se 10 umusubize, musobanure ko wari mu bintu byinshi kandi waruhuze. Agomba kumenyera neza ko ufite ikintu cyo gukora. Rero iyo wamumenyereje kumwitaba ako kanya mu masegonda guhamagara uhita umwitaba, ntabwo bituma agukumbura, ntabwo agukumbura nyine. Kubera yuko ababizi neza yuko uhora kuri telefone, hari n'igihe atekereza neza yuko nta kandi kazi ugira. Rero uramenye, tegereza akanya gatoya mbere yo kumusubiza no kumwikiriza yaguhamagaye. Ni byiza yuko kuvugana, kwandikirana, agomba kumenyera yuko rwose igihe cyose azaguhamagara atazakubona. Kubera yuko yabimumenyereje ukabura ahita yumva neza ko hari ibindi bintu wagiyemo cyangwa se wagiye mu bandi. Namenyere kuba ufite akazi ugakore igihe uhuguke aribwo umusubiza. Gatatu, shyira limite kuri social media zawe. Niba waramenye gupostinga buri saha, buri munsi, buri munota, biveho nabyo. Niba ahora kubona kuri social media ntabwo yagukumbura. Niba ahora abona amafoto yawe buri munsi uhinduranya amafoto ntabwo ashobora kugukumbura. Ariko iyo utakiyashyiraho cyangwa se kuri réseaux sociaux udakunda kugaragaraho kenshi, mbese ikintu cyatuma kureba amenye ibyo urimo utabikora, aragukumbura. Ariko iyo abona ibintu urimo, niba urimo gutembera buri kanya ukaba postinze ibyo aho watembere naho wagiye buri kanya, ntabwo agukumbura nyine kubera yuko uramwiyereka buri kanya nyine. Rero niba ushaka ko agukumbura, reka kumwiyereka agukumbure nyine, kandi nagukumbura azaguhamagara, nagukumbura azakwandikira.
kane. Niba mumenyeranye kuganira. Ugasanga mujya ikiganiro kinini ni wowe wamuhamagaye se. Iga noneho gusoza ikiganiro mbere. Nimba ari wowe waguhamagaye nanone iga gusoza ikiganiro mbere. Azabitekerezaho noneho numara kumusezeraho ahita gukumbura ukigenda. Naho rero iyo muvugana umwanya munini akarambirwa akaba ari usezera na amanota burimo kubona. Ahubwo bivuze ngo iyo muganira igihe kinini cyane kenshi gashoboka mukaganira ari nawe wamuhamagaye ari wowe watangije ibiganiro akenshi akagenda wowe ukimukumbuye birakwangiza. Ni ngombwa yuko nawe abasha kugenda akagukumbura kubera ko wagiye mbere kuko na nubwo abimenyereye. Rero nshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza uramenye. Utazajya wirugurira ngo umugabo aragucitse yagiye, umusore aragucitse yagiye. Niba ko ari umuntu wari wakwishyizemo mubana neza rwose nta kibazo mufitanye. Uriya naba yagiuza wabigizemo uruhare. Uzaba ari wowe umushakisha umwirukanka inyuma. Umuntu wese iyo umwirukankaho agira tandase yo kwirukanka akagucika. Rero rekeraho kumuhamagara cyangwa kumuha message nyinshi cyane buri munsi. Fata ikiruhuko. Niba waramenyereye kumuha message menshi buri kanya ukamuhamagara, fata ikiruhuko. Nawe umuhe aruhuke kuko naruhuka nibwo azagukumbura. Kandi nagukumbura azaguhamagara, nagukumbura azakwandikira. Tegereza akanya gato mbere yo kumwitaba cyangwa kumusubiza. Niyo waba ubibona neza yuko yakwandikiye cyangwa se aguhamagaye, rekeraho akanya gatoya agukumbure. Ariko najya abona kuhora kuri umeze nk'uko ya kuri call center ntabwo azagukumbura. Ikindi ibintu postinga kuri social media rwose bihagarike cyangwa se mo kimwe ubigabanye, ntazajya kubona buri munsi cyangwa amenye ibijya mbere kuri wowe. Ikindi nanone nibiba ngombwa niba umumenyereje ko muhamagarana kandi mugatindana, wamuhamagaye cyangwa yaguhamagaye, iga kuba ari wowe usoza ibiganiro kuko hari akandi kazi ufite ugiye kujyamo. Inshuti zanjye kwinda biruta kwivuza. Uramenye ibi bintu nubyitaho uzabibona yuko nta mugabo muzajya mupfa ubusa cyangwa se ngo agucike yigendere. Uzahora uguwe neza, uzahora unezerewe kubera yuko muzamubanye umubano mwiza utarambiranye. Rero uramenye ntuzatume umugabo akurambirwa cyangwa se umusore akurambirwa. Gira ubwenge, ubundi uyiteho ushaka ibyo gukora biguhuze bitazajya bituma uhora urambirijwe guhora umushaka kumuvugana cyangwa se umuhamagara cyangwa se umuha message. Inshuti zanjye kwinda biruta kwivuza. Ese hari kiri kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze? Nyakire muri comments. Niba mushya kwica no kura like, subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe. Igiciro ko hana namwe kumwe na idohote uwimuhuye nawe ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.